nava mu Rwanda gusa nkubeshye mfite akazi mu Rwanda ubu ngubu nuko mba ndeba nkavuga ati iyo ni sirene ndibuze kuvuga ariko ndagira ngo umuntu ufite ubuzima lifestyle ifite ahantu iri kujya atabisiga byose kugira ngo uze hano ujye ukora shift 3 ku munsi utuzi 3 ku munsi uryama amasaha 4 ujye muri depression stress najya gusa abantu bafite aho bageze aho bari mu Rwanda biye kubisiga byose kugira ngo baze hano tujye duhura agahinda kabishe basize hari abari abayobozi bafite vision bafite ubwenge ariko uzi kuba ufite ubumenyi ufite experience ufite ubwenge ukaza hano udashobora kubikoresha ukajya ku boss wawe ukaba umurusha ubumenyi umurusha amashuri umurusha iki akajya kubwira ibintu bitanahwanye bidahuye ukabikora kubera ko niko boss yakubwiye kandi uri kureba